Jenoside irangiye, mfite mushiki wa papa wasigaye. Amaze kumbona yaranezerewe, bati: "Imana ishimwe, Imana yarambwiye ngo ntabwo umuryango we wawe uzazima, hari akisengeneza kawe nahishe ahantu." Mba ndatarutse 96, arambona aranezerwa n'amarira menshi k'iby'Imana yamubwiye ibishoje. Aranyicaza. Yakijijwe mbere ya jenoside na nyuma ya jenoside, aba umukristo mwiza. Arangije arambwira ngo: "Mwana wanjye, abatwiciye barafunze, bishe sokuru, abishe barumuna bawe, abishe ba nyogosenge bari hakurya ahangaha hano ku karere hariya muri Kamonyi, mu cyahoze ari Taba, tujye kubababarira, nkujyaneyo tubababarire. Kandi ntabwo tugenda gutya, turabatekera, teka imyumbati, ibijumba, ibintu byo mu cyaro." Abantu bari mu cyaro icyo gihe, mwibuke inzira mu ma saa 5 zabaga zijya kuri za komine. Murabyibutse utudobo tw'umweru? Nanjye na shangazi tujya ku murongo, turagemura, tugemuriye abatwiciye. Tugeze turabasaba, barabaduha, kuko twe tuje gusohoza gahunda za leta z'ubumwe n'ubwiyunge. Barabaduha, turicara, turabaganiriza, turabagaburira ngo barye, tubabwira ngo mwihane mubabarirwe ibyaha byanyu mwakoze. Bakanga no kubirya, bigasaba ko usuka ku isiniye hose ugakoramo kugira ngo atabona ko washyizemo tangawizi nyinshi, washyizemo hose ugakoraho kugira ngo abirye. Uwo ndi gusangira nawe ngo twagiye kubabarira, arimo aratubwira ngo: "Sokuru wawe sha namuciye ibitsi, turya inka ze, yamaze iminsi 4 ku gasozi abona gushiramo umwuka." Uwo ndi arimo araduha ubuhamya bw'uko barumuna banjye bapfuye. Yaramufashe, kari gafite imyaka 6 ak'agakobwa, ak'agahungu kari gafite imyaka 4. Tubatera amabuye, nta nubwo bazunguje ngo bakubite ku gikuta cyangwa bakubite ubuhiri, babarunzeho amabuye ngo inzoka zicishwa amabuye, nizikura muzice zitazabarya. Ngo gashiki kanjye k'imyaka 6 ngo gashiramo umwuka. Uwo ndi kubibwira turimo, uri kubimbwira turimo turasangira, gashiramo umwuka, kavuga ngo nimutubabarire mwitwica, ntabwo turi inzoka, nidukura ntituzabarya. Ashiramo umwuka, ndasabwa kumubabarira, nta mujugujugu urimo, ndasabwa kumubabarira. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Abasanasi abana banjye turasa, kandi mbishimiye Umwami, kuko mu bintu bimwe Imana yankoreye binezeza ni uko mu muryango. Haleluya, haleluya! Hari impamvu ndumva nishimye cyane, turanezerewe kubana namwe. Ndi umupasiteri, nkora mu itorero rya ADEPR, mbarizwa muri paruwasi ya Muhima ku itorero rya Kamuhoza, aho niho nkorera umurimo w'Imana. Dushimiye Imana kuba hano mu Giporoso tuhavuga ubutumwa, kuko twahabaye turi mu bindi, tuhatarasa, twarakubiswe, isi yaratubabaje, yaradukaranze, ariko Mana ndagushimye, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Aha muri korodoro habereye udutendo, hepfo aha Kajeke, ukahita wambuka Niboyi, Giporoso, ukahita ucirika mu Gashiha, mu Myembe, ukata Migina, mbese ariko ma aho ngeze narazahajwe n'amateka n'ibyaha, ubu ndimo ndahagera mvuga Kirisito. Nyuma y'iyo mikakaro n'iyo mibabaro, inote ziradushirana mwana, zaje gushira, noneho nisanga ndi imbobo y'imihanda. Kirisito yamfatiye Nyabugogo ndi mayibobo, ariho ngangika kwa bra, twisanga mu buzima tutari dukwiriye kubamo. Naje gukanguka rero ndi mayibobo yibera imihanda, igangika imihanda, ariko kuko Kirisito ari urukundo, asanga ku mihanda. Ampa agakiza. Amaze kumpa agakiza, abona ntibihagije, ampamagarira umurimo mwiza wo kumwamamaza. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ndumva ari ibyo ngibyo. Naho izina ry'ubuzahari ryavuye. Ubundi ni ijambo ryanditse muri Samweli ngo ashinga ibuye ryite Ebenezeri, ngo bisobanurwa ngo yaratuzahuye na bugingo n'ubu. Hazahuka rero uwari warazahaye, kandi kuzahara kurimo uburyo butatu: hari ukuzahazwa n'amateka, hari ukuzahazwa n'igihe, hari ukuzahazwa n'ibyaha. Shimiye Kirisito wanzahuye mu mateka, akankura mu kuzahazwa n'igihe, akankura mu kuzahazwa n'ibyaha, ubu nkaba ndi icyaremwe gishya. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Kandi icyo nshimiriye umwami, waba warize, waba utarize, waba urya ifiriti n'amakaroni, undi akubita capati n'ibishyimbo, waba urya impungure, undi akubita avoka n'ikijumba, twese dusangiye izina rimwe, twitwa kuba Kirisito nk'umwami n'umukiza. Ndabimushimiye ko yanzanye mu muryango w'abana b'Imana. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Amateka rero ni menshi, ubuhamya ni bwinshi. Ubw'Imana itwemereye ko tugera aha, buriya tuzongera tugaruke, tujye tugenda dukubita. Mbese ubuhamya busigaye ari ama episode, kubona aho umuntu ahera ni danger mbese. Ariko reka twiganire ku ijambo ry'Imana. Uyu mwaka Imana yankinguriye imiryango yo kugera mu yandi matorero mvuga ubutumwa. Ubu rero n'inaha ndahageze. Mperuka ari ku cyicaro cyanyu Kibagabaga, mperuka Cyangugu kuri diyoseze ya Cyangugu, none n'inaha ndahageze we. Ariko uzi ko byemera? Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro, turishimye. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana dukoresheje igihe dufite. Dusomye ijambo ry'Imana dusanze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito bwanditswe na Yohana, igice cya 15, umurongo w'8. Tuhasanga amagambo yavuzwe na Yesu ubwe ku giti cye. Aravuga ngo: "Ibyo ni byo byubahisha Data, ni uko mwera imbuto nyinshi, mukaba abigishwa banjye, mukaba abigishwa banjye." Ubundi ninjiye mu mateka y'umwanditsi. Ndagira ngo nkwibutse ko uhereye ku gice cya 12 cy'ubu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito bwanditswe na Yohana kugenda kugera kuri 21, ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma. Reka nsubiremo: iki gitabo cyiswe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito bwanditswe na Yohana, kuva ku gice cya 11 kugeza kuri 20 na 12 kugeza kuri 21, ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma. Kandi nagira ngo mbibutse, mu buzima busanzwe, muri sosiyete, mu miryango tubarizwamo, iyo umusaza yashaje, cyangwa mvugo z'iki gihe yarangije urugendo, yapfuye, usanga abantu baje ku itabaro babaza ngo: "Mbese ninde wari uri kumwe na muzehe ashiramo umwuka?" Ukagira ngo baragira ngo bamubwire ngo pole, ukagira ngo ngo ihangane, muzehe yarangije urugendo muri kumwe. Naho baragira ngo bamubaze ngo: "Ijambo yavuze rya nyuma ni irihe?" Byumvikane ko ijambo rya nyuma mu by'umukuru mu muryango cyangwa umusaza riba rifite agaciro. Haleluya, haleluya! Natwe rero muzehe wacu ari we Jesus yagiye avuze. Yesu ashimwe cyane. Umukuru mu muryango yagiye agize gute? Avuze. Mu yo yavuze rero harimo n'iri rivuga ngo: "Ibyaba byiza ni uko mwakwera imbuto, ibyo ni byo byubahisha Data, mukaba abigishwa banjye nyakuri." Ni igitaramo cyateguwe n'abaririmbyi. Iyi minsi yose turi imbere y'Imana dutarama. Abaririmbyi, Imana ibaha umugisha mwinshi, ndetse n'itora abashumba baduhaye umwanya ngo tuze gutarama. Ubundi tugiriwe ubuntu ni uko uyu mubumba ari danger, twirirwa tuwukata waducanze. Ariko ubundi tugiriwe ubuntu twajya duhera ku wa mbere, iminsi 30 igashira, tugatangira izindi 30, maze turi imbere, niyo yaba isaha imwe, ariko tukahagera. Abantu bavukiye mu cyaro, tureba abantu bavukiye mu cyaro batavuye, uzi ko ari benshi. Abantu bavukiye mu cyaro, reka mbibutse, mwacanye inkwi. Abantu beme bacanye inkwi barimo. Bahushye mu ziko ngo. Reka mbibutse, wafataga urukwi rumwe rutumye ukarushyira hagati y'izumye, rukaka rufinina, ariko amaherezo rukagira gute? Rukaka. Meri wacu yabyibutse. Natwe twirirwa kuri iyi si yadukaranze, yadusekuye, abo boss yakujeho, abo Sofiya zafotoye, abaraburije, abo byacanze, abahombeye aho abandi bungukiye. Mbese uyu mubumbe uba wadukaranze tukagera bugufi bwayo ahangaha. Nubwo waje wumva nta gatege, haba mu mwuka no mu mubiri, ariko iyo wahageze ukubitana na batatu bafashwe na wagize gute? Wafashwe. Niyo mpamvu wandikiye Abaheburayo yavuze ngo uko iyo minsi mibi irushaho kubasatira, aba ariko muzakumbura guterana kwe. Baririmbyi, Imana ibaha umugisha, mwaduteguriye iminsi yo gutindana n'Imana. Amen. Ageze ku murongo wa mbere nari ndimo nkusoma, sanga yavuze neza. Yaravuze ngo: "Ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyirawuhingira." Mu nyemere se nkuvuga aka kajambo gato kavuga guhingira. Ubundi umuntu ahingira icyo yamaze gutera. Bivuga ngo ujya muri pépinière, ukagemura urugemwe, ukarujyana mu murima, ukarutera. Urwo rugemwe wamaze gutera nibwo ukurikizaho umurimo witwa guhingira. Muri uko guhingira hari ugusura icyo giti nyuma y'ukwezi kumwe, ukabona ko gikeneye ifumbire mvaruganda, ukagenda ukayigura, ukaza ukayishyiraho. Ukaba wagaruka ugasanga ko gikeneye umuti, hari udusimba cyangwa udukoko turi kuza tukangiza icyo giti wateye, ukaba wagenda ukagura umuti, ukagura n'ipompe, ukaza ukajya utera kuri icyo giti, kuri ayo mababi. Hari n'igihe ugaruka kugisura ugasanga kigeze aho kigomba kubagarirwa, ukaba waza ukakibagara. Hari n'igihe ugisura ugasanga abana bari gukina ibya papa na mama, bari kugicaho amababi ngo ni amafaranga. Aya mafaranga nayo ni danger, n'abana barayazi we, kugera mu rwego baca amababi bakayita amafaranga kandi barimo barangiza icyo giti. Reka mbibutse ba bandi bavukiye mu cyaro, igihe mwavomeshaga indobo cyangwa ibibindi cyangwa amasafuriya, mwacaga amababi yo kuvika mu ndobo kugira ngo amazi atagira gute? Adacubangana. Ibyo byose muri gukora, muri kwangiza cya giti cyatewe na wa mugabo, akaba yatanga amafaranga agaca imbariro, bakaza bakubaka kuri cya giti kugira ngo kidakomeza kwangizwa. Ntatinze, ibyo byose arabikorera igiti yateye muri rya jambo ryitwa guhingira. Icyanejeje ni iki rero? Muri iri jambo rivuga guhingira harimo kuzana ifumbire mvaruganda agashyiramo, hariho kubagara, hariho gutera umuti. Hari n'igihe areba akabona ni igihe cy'izuba, akiyumvisha ko agomba kuvomerera kabiri cyangwa gatatu ku munsi. Hari n'igihe yareba akabona akwiriye kubakaho urugo. Uzi ikintu cyanejeje? Ntabwo igiti kibwira nyir'igiti ngo "Nkeneye iki", ahubwo nyir'igiti aritegereza akabona ibyo igiti gikeneye, yarangiza akabikora kitabimusabye. Abikorera iki? Abikorera kubera ko atagiteye ngo akirebe gusa, ahubwo yagiteye agikeneyeho umusaruro witwa imbuto. Yemwe bene Data duteranye kuri uyu mugoroba, twagiriwe amahirwe yo gucika iyi si tukagera imbere yayo muri iki gitaramo cy'aba baririmbyi, namwe mwa baririmbyi mwe, nanjura ni iki Data atadukoreye? Igihe cyo kuvomerera yaravomereye, igihe cyo kubagara yarabagaye, igihe udukoko twari twahagurutse ngo twangize iki giti kandi Data nyiri kugitera agitegerejeho umusaruro, yaravomereye. Wambwira ngo yavomereye ryari? Igihe uryama ukarota, igihe uririmba indirimbo ukumva nticika muri weho. Igihe usoma ijambo ry'Imana ukumva uwo mwahura warimuganiriza. Ariko hareruya! Kandi n'ubu urega yatangatanze, waje wumva ufite indi gahunda, ariko uza wumva wahanyura gusa. Burya Data yari arimo abagarira. Ibyo byose abikorera iki? Abikorera kugira ngo twere iki? N'iki Data atakoze? Yesu ashimwe! Haleluya, haleluya! Ikiriza, haleluya, haleluya! Niki Data atakoze? Munyemerere se muse nk'abamperekeza, tujye munsi y'urugo mu rutoki hahandi wibutse aho uvuka, umperekeze tujye muri pipinyeri, tujye muri uru rugeme rwitwa voka. Rwitwa iki? Voka. Tugende tuyitere. Mwamperekeje? Turayibagariye, turayivomereye, tuyubatseho rwa ruzitiro kugira ngo kidakomeza kwangizwa. Tuvomereye gatatu kane ku munsi, igitondo n'ikigoroba. Voka irakuze, irarabije. Ariko mwamperekeje? Imaze kurabya hazaho voka bita ibitumbwe. Uretse no kuba ibitumbwe, igihe kiragera zirakomera. Hari aho bavuga ngo zeze cyangwa voka zarakomeye, bitewe n'imvugo z'akarere. Noneho hari n'ivoka iyo zikiri ibitumbwe ugasanga zifite uruhu rw'icyatsi cyerurutse. Noneho hakaba hari uko zigenda zikomera ikagenda yijima, hazaho uduheri. Hari n'indi nayo itangira agapande gato kagenda kaba umutuku, yose ikazageraho ikaba umutuku. Nyir'igiti yatambuka akavuga ati: "Ndabona voka zanjye zimaze kwera." Akahita abwira umwana uri mu rugo ngo: "Sha, mpereza ka gaharuzo, uzane n'umufuka duhubure voka." Sinzi niba agahoro bita agaharuzo mwaba mukazi, kaba kigonze gutya, murakibuka? Akajya munsi ya cya giti, ntago zose azihuburira rimwe, areba urweze, areba voka yeze akaba ariyo ashitura. Umwana agatora agashyira mu mufuka cyangwa mu gitebo. Iyo ari gushitura aba afite morale, aba yishimye. Ariko iyo witegereze hahandi yavoka ivuye, ka gahoro kanyuze, hasigaraho igikomere. Reka mumerekeze mbabwire ikindi giti tujya gutera. Tujye ku kigo cy'amashuri, na hano kirahari, hahandi hagati tuhatera igiti cy'umwembe. Iyo yera isa umuhondo, tuvuze ifirimbi, reka ukuntu abana bese basa, tuvuze ifirimbi ya saa yine basohoke bagiye gukina. Niyo utababwira ngo mujye kurya iriya myembe, mpamya neza ko bose bagira gute? Baruhukirayo. Kandi bose ntago bari bwurire igiti icyarimwe ngo bikunde. Hari abaza guteramo imijugujugu, abandi bateremo amarati, abandi bateremo amabuye. Ubonye umwana ateruye wa mwembe ari kuwurya, ukamuganiriza, yakubwira ngo harakabaho tica watubwiye ngo dusohoke we, amazi aca hano. Ariko igiti cy'umwembe kibaye ari ikivuga, cyakubwira ngo imijugujugu n'izi ntosho z'aba banyeshuri ziravuza ubuhuha. Reka mbibutse ubundi buryo imbuto zihuburwamo. Ushobora gutambuka wagera munsi y'urugo ukabona igiti cy'amapera cyiza, kavuga ati ninurira nyir'igitarambona, nintera mu mujugujugu uraca mu mashami no mu makoma y'urutoki, yumva aze kureba uri kumuhuburira imbuto. None izi mbuto ndazirya gute? Ukaba wajya munsi y'igiti ukanyeganyeza zigahubuka. Mbere y'uko nkomeza rero, twe ntabwo twera voka, nta nubwo twera pome, nta nubwo twera ibinyomoro. Imbuto twera zanditse mu Bagalatiya 5:20. Imbuto z'umwuka ni 9: urukundo, ibyishimo, amahoro, kugwa neza, ngo ibimeze gutyo byose nta mategeko abihana. Yewe mugenzi ujya mu ijuru we, urasabwa kwera izi mbuto. Urasabwa kuzera. Ndagira ngo uhinduke igiti. We wicaye ahangaha, nanjye wicaye, tugende tugitere mu Giporoso hariya muri gare, tugende tugitere muri banki hahandi kuri guichet, tugende tugitere mu kimotari hahandi utwara moto, tugende tugitere aho ngaho. Yewe mugenzi ujya mu ijuru we, ndagira ngo iki giti tugende tugitere muri cya gipangu kirimo imiryango itanu, itandatu ikondeshwa. Abantu baba muri bya bipangu, nanjye mperukayo vuba, ugasanga inzu ni nk'eshanu mu gipangu kimwe. Mwebwe mu Giporoso mbanza mwese yarabahaye amageto. Umva mwana, ugasanga inzu imwe hano, indi, kandi aho utuye iyo tugusuye ntabwo twirirwa twubaza icyiciro urimo muri icyo gipangu, kuko niba utuye mu yo mu gikari inyuma y'izindi, tuhita tumenya icyiciro cyawe nyine bari muri icyo. Mwese umuryango wa mbere turawurenze, uwa kabiri turawurenze, uwa gatatu tuhita tumenya ko mu batuye muri icyo gipangu icyiciro cyawe urimo icyayi, kandi ntimukajye mugora abantu ngo babavuze. None se iyo utatetse turabimenya ko mene izo nzu nta bikoni zigira, buri muntu ateka imbere y'umuryango we. Rero ntukirirwe uvuga abantu ngo bakuvuze. Kandi mbibutse ko hari ibiryo utateka utarishyura inzu. Ubwo se wakugurira amafi wayakaranga? Hari ibiryo utateka ariko nshimiye Iyera we, Iyera. Amen, amen. Ubu hari n'abantu Imana izaha ama etaje, ama esikariye bari bayamenyereye. Hari igihe utura muri karitsiye ya danze, n'ubundi ukajya umanuka mesikariye kugira ngo uzagereye. Mbese Imana izajya kubaha ama etaje, n'ubundi ama esikariye bari bayamenyereye bituwe naho. Iki giti tugende tugitere rero muri icyo gipangu kirimo imiryango ine, ari wowe urimo ukijijwe. Ari wowe urimo ukijijwe. Kandi ugomba kwezi, ntacyo data atakoze. Yaguhaye agakiza mu muryango w'iwanyu, nta wundi urakabona. Yari yakuriye abana amashuri, byari byaracanze. Ni iki data hagira uhagarara avuge ngo ntacyo data atakoze? Mu gihe cy'amarira yaguhaye amahoro yo mu mutima. Ni iki data atakoze? Urasabwa kwera imbuto. Hari abanyeganyije, hari abatera imijugujugu. Iyo uri muri icyo gipangu ni imijugujugu ivuga. Hariho abantu bazi guhubura, ku buryo baza guhubura akabuto kitwa kwihangana, kitwa kugira gute? Kwihangana. Kagukubita umujugujugu w'ijambo, dore uko gasa. Wahagarara mu bandi ukajya ubona uri uko, ubwo warize rero, wareba diporome yawe aho iri muri mare, ubwo waradepoje imyaka 8, wajya urya danse ubundi koko ubu narizera. Umujugujugu. Ubu abantu bagenda bafite ibikomere, basekwe n'abantu n'abagenda, ku buryo agushimangira ijambo umwuka wera. Imana ishimwe ko twamenye Yesu ugenda twomora ibikomere. Izi mbuto zose uko ari 9 ntabwo nazivuga, ariko munyemerere mvuge nk'ebyiri cyangwa eshatu. Urubuto rwa kabiri ni urubuto rwitwa ibyishimo. Njya nibaza kuki Pawulo atarugize nk'urwa 8 akarugira urwa kabiri. Usome Abagalatiya 5:20. Kuki yarugize? Mbese ni itegeko ngo umukristo yishime? Ntabwo tubigusaba, ni itegeko byo kuza kudusirikana. Niba bakwambuye, si twe twakwambuye. Ku buryo na protocole kugira ngo amwereke ko yicara, nindava mu nzira iwara. Oya, ntabwo ari njye Sofiya wagufotoye inshuro enye. Uwirukankaga ujya hehe? Wiza kudu niba bagudibuye, ntabwo ari njye wakudibuye. Ngo narabyaye nta wansuye, ngo komite y'abamama narabyaye ntiyangeraho. Hari uwaguteye inda muri twebwe? Ngo nararwaye nta wangezeho. Muri twebwe hari uwaguteye? Yagusekuye ni nayo yakoma, kandi itaduhishuriye ngo tukugereho. Uzarinda utabarwa uveyo nuhagarara hano ubivuga ati: "Yo, burya twaririmbana." Nasomye ijambo rivuga ngo ni njyewe ukomeretsa kandi nanjye. Wipfana abantu rero, wipfana abantu. Ko mwaje mwinjira hano, mwigeze mubona hari icyapa kimanitseho ko iki ari ikigo cy'imfubyi cyangwa gifasha abatishoboye? Si itorero angirikani. Wiza kudusirikana imibabaro yawe, yemeye kuyijyamo niyo izakurengera. Kirisito bahumbeze bwati: "Muhaguruke tubyine." N'ejo bundi narahagurutse. Mutere haleluya, muracyaziharaye. Tubyine ati: "Mubyine, mwaje mwari." Neza ukibaza koko ko imbere ya Data ko wizanye nkizana, uraza kunsirikana ngo bigende. Noneho ku baririmbyi, haleluya! Abaririmbyi, haleluya, haleluya! Kuba nabakunze. Hari korali duheruka gukurira igikondo, sinzi nayibonye hano. Imana ibaha umugisha, Musamariya mwiza. Urumva ni itegeko ngo umuririmbyi aririmbe yerekana 30 n'ayo yose, ni itegeko. None hari umuririmbyi, ariko ntabwo ari aba hano, ni abo muri Kameruni. Hari umuririmbyi uririmba ukibaza: "Tuzajya mu ijuru kureba bari, tuzajya." Uyu muntu arimo arajyayo, arimo aravayo. "Tuzajya mu ijuru kureba." Noneho akahita abona bosi wamwambuye arinjiye, "Tuzajya mu ijuru." Akahita wanze kumurihira amashuri. "Tuzajya mu ijuru kureba bari." Oya, oya, oya! Ariko ntabwo ari aba hano, ni abo muri Argentine. Uri kubyumva neza? Ni itegeko ngo umuririmbyi aririmbe yishimye, ase n'ibyo aririmba. Takaza amahoro. Ririmba ko Imana igabura, ririmba nk'uwariye kandi waburaye. Niba uri kuririmba ko Imana itanga ibisubizo, ririmba nk'uwashubijwe kandi ugitagangaye. Mana ishimwe! Ijambo ry'Imana tugira tubwirane za zaburi n'ibihimbano by'umwuka, dukomezanye muri uru rugendo. Haleluya, haleluya, haleluya! Urundi rubuto ntasiga soza ni urubuto rwitwa urukundo. Abakirisito turasabwa gukundana, turasabwa. Hari umuntu, hari icyaha ntemera, barimo batura wenda muri veillée, ukumva umuntu aravuze ngo: "Imana imbabarire urukundo ruke." Kiriya cyaha ntabwo nyemera, ntabwo ufite inusu se? Tugusengera ugire ikiro n'inusu, tukubwirire Imana ikongera ikiro. Urukundo ruke, oya, ntabwo nyemera. Ahubwo urukundo ruriho kandi rwinshi. Ikibazo, urukundo ruhari ni urwo mu nzego: umuyaya ku muyaya, motari ku mumotari, umuyede ku mufundi, umuzunguzayi ku musunguzayi, licencié kuri licencié. Ariko siko bikwiriye ku bana b'Imana. Ndabyemera. Akazi ukora hari protocole ikugomba. Abo kubaha tugire gute? Tububahe. Ariko nyemerera nshuti, nutugera hano ku rusengero, tera intambwe usuhuze wa muyaya. Ubwo uza agashya wa muyaya aho yari apfukamye nijoro, Imana yamwongoreye ngo nzaguhuza. Ndakubwiye ngo nijoro nibaza gushyiramo igize arasirimba, ajya yibuka ko boss yamuhora, avuga ati nkurikira icyo nshaka kuvuga. Ujya kubona ukabona mama rudomoro yarwaza umwana, akarinda ava mu bitaro kuri centre de santé, cyangwa se akarwara mu rugo akikiza. Ariko dufite n'abajyanama b'ubuzima, akamukubita Coartem agakira, yazaza akaza tumubaza ati mama rudomo wabagahe? Ariko mama Gisubizo, mama nde Gisubizo, yarwaza umwana hari kwa Ntuzi. Nari ngiye kuhavuga kwa Ntuzi, hari ibitaro biso kwa Ntuzi, urimo urabyumva neza. Ugasanga groupe z'amasengesho zirasimburana kujya kumusengera, Porotomanji y'umuhondo n'iy'umukara, jus y'icyatsi n'iy'ubururu. Ariko mama rudomoro wakaza tumubaza ngo wabagahe? Ariko ntabwo ari aba hano, ni abo muri Etiyopiya. Imana idushoboze tugire urukundo rutarobanura. Ndabyemera, ubuzima tubayemo nubwo kuzuzanya. Umuyede ashakundana n'umufundi nyine ngo amuhe rinye z'ikiraka, umumotari ku mumotari azamurobeshe, umuyaya ku muyaya, bafatanye kumva KSFM. Ni KSFM harya ntumbaze. Ariko nitugera ku rukundo rw'abana, dukundane urukundo rutarobanura ku butoni. Nyikiriza amena, haleluya. Munyamara mvuga urundi rubuto, kandi izi mbuto zose zifite imijugujugu yazo, kugira ngo urukundo rw'urukundo, urubuto rw'urukundo urwere, ni uko uhura n'umujugujugu, n'umujugujugu ugusaba gukunda n'umwanzi wawe. Ntabwo ari umujugujugu, oya twumvikane, ntabwo ari umujugujugu. Reka mpita nduhuza n'urukundo rwitwa kubabarira, urukundo rwitwa urubuto rwitwa kubabarira. Ubundi kubabarira kubivuga biroroha, kubyigisha biroroha, kubihimbamo indirimbo biroroha, ariko kubishyira mu bikorwa, kubabarira harimo ijambo yitwa kubabara. Hababarira uwagize gute? Uwababarira. None ku mwana w'Imana, umva ahantu umujugujugu uri, ugomba gutera intambwe yo kubabarira utagusabye imbabazi. Kandi mbibutse neza iteka ryose, umva mugenzi ujya mu ijuru we, uzaharanire guhabwa imbabazi wagizemo uruhare, kuko iyo uhawe imbabazi utagizemo uruhare, iteka ryose uhora wumva ko utababariwe. Tangira ibice 50. Yosefu yababariye bene se imyaka yose batuye i Gosheni, ntibigeze bizera imbabazi muvandimwe wabo yabahaye, kuko yabahaye imbabazi batagizemo uruhare. Wibuke inshuro zose yabagerageje kugira ngo barebe ko bamusamye, banamumenye arabababarira, ntibabigiramo uruhare. Arinda aho batuma hose batura i Gosheni. Mu myaka yose babaye i Gosheni, bumvaga ko bahabaye atari kubw'imbabazi, bahabaye ku bwa se wabo Yakobo. Ngo igihe Yakobo yapfaga nibwo bahagurutse bajya gusaba imbabazi. Uzaharanire guhabwa imbabazi wagizemo iki uruhare. Nawe usabwa kubabarira, urasabwa gutera intambwe, ugahura n'umujugujugu, ugahura n'intosho yitwa kubabarira utagusabye iki imbabazi. Ntabwo ari umunya. Kandi kubabarira si amagambo. Niba ubabariye uwakwiciye uba ukumuzi. Kubabarira bijyana n'ibimenyetso. Uwakwiciye, harimo abantu bazi kubwica niyiza, uzi ko babwishe n'ubwanjye we yewe. Ariko Imana ishimwe, nabonye unyemera, munshimire yera, nabonye unyemera. Uzi ko bambenze, barambenze disi, kandi ntawe upfa atamwaye. Kanihanaguze numve uko bimera. Ukuntu kavamo rero biraryoshye, urakuramo kamwe. Watumaramo ukurura kabisa. Byose ni inyungu z'agakiza tu. Kera uzi ukuntu twihanaguraga se? Ngira udusume ngiye kwigisha baratuma, ariko kuko aribwo nkivayo sinjya nibuka kukagendana. Ko no mu modoka hari hariya kamera, iyo mbona umuntu agafashe na mikorofone mba mbona ari byiza, ariko ndabyiwe njye nibwo nkivayo. Murumva no kuvuga nyine ndacyavuga mfatiraho nihunga, sindamenya kuvuga nk'abashumba ati haleluya. Nibwo nkivayo, nibwo nkivayo, nibwo nkivayo, nibwo nkivayo, nibwo nkivayo. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Imana idushoboze kubabarira, kandi niba tunababariye dukore ibimenyetso by'uko twababariye. Umuntu nakwicira ubukwe nibaguhe, nubona umusheri umutumire, atari ukugira ngo umucyurire cyangwa ubimwereke, ahubwo umushyire no kuri table d'honneur. Umwe utaragusuye warabyaye kandi yaragombaga kuba uwa mbere, weho nabyara umusure, umubabarire, umwogereze umwana, unamugurire pampa pampa. Nibwo nanjye ntangiye kuzigura ku mwana wa gatatu wa kane pampa. Noneho madamu muvuge ngo kagira inkuru, dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe. Madamu aherutse kumbwira ati sheri uzane ranjeti. Sinari nzi ranjeti rero icyo ari cyo, ngiye ngira ngo ni ibindi biryo kuko yari yatangiye kurya. Anumye arahinduye, avuye kuri sererake ageze kuri ranjeti. Ranjeti ntabwo nari nzi cyane, ariko nkumva ko byanze bikunze nta handi ndi buyigurire ari muri alimentation. Mba ninjiye muri alimentation navuga ati rero ntukajye wiyemera, haba harimo abantu burya bambaye udupira tw'alimentation, ujye ubabwira icyo ushaka bakurangira aho kiri. Baravuga ati kandi ubwo aho ninjiye pasiteri nzahuke, ubwo nanjye mpita nihagarara nyine ati maranjeti arasa. Rero mbona ukuntu agiteruye, mbona kiraremereye. Baranadutwaza rero hariya hantu baradutwaza, ntabwo ari hahandi ugura utibika. Kugira ngo nkubwire ko ingendo ugenda yerekana icyiciro urimo, ibintu mvuze ingendo ugenda, ingendo ugenda yerekana icyiciro urimo. Ingendo ugenda yerekana, ntumukoreho ariko umuntu ukwegereye mureba tugenda utewe ugenda. Ingendo ugenda yerekana icyiciro igize gute. Kandi reka mbabwire ikintu cyantangaje, nta shuri ribaho ryigisha abakiri uko bagenda, nta ribaho. Iyo bije uhita umenya ko bagenda gake. Ikindi cyantangaje, iyo uri umukene bakwita karore, amafaranga yaza ntawe ubisabye, baribwiriza bakarishyira mu cyongereza bosi Charles. Ndabasengeye, uretse iyeri zadushoboza muri iki gitaramo kugira ngo tubashe kwera imbuto, iduhe na kashi. Ntabwo mubyumvire, Imana iduhe no ku mafaranga. Ngo umupasiteri uvuze amafaranga ndayavuze, mwarasetse babaha no makaro. Ubu wajya uhagarara kuri kashi pawa uraseka umuriro bawugushyiriramo. Imyenda mwambaye yaguzwe n'iki? Ejo bundi abana nibajya ku ishuri tuzajyana broderie ziriho iki? Imana iyaduhe yatumye ngura lingette weho amafaranga. None si baba baramperekeje, sinjye wabonye ngera mu modoka bakibiterura, nese shora intoki muri enveloppe, nkuramo cya kintu, numva cyase mwana wanjye agiye kurya ry'amabuye, ko numva iki kintu kiri pfunduye, sanga ni twa dupapuro bamuhanaguza turimo amazi. Ya, ndavuga ati lingette ni lingette koko. Ariko munshimire Yera, munshimire Yera, shimire Yera. Ubuhamya bw'uko nakoze ubukwe nzabuvuga nazanye na madamu. Reka twikomereze. Imana yampaye umudamu, barambenze aranyemera, murusha imyaka 13, kandi njye sinigeze mubeshya, namubwije ukuri ko ntagira data na mama, nejejwe ku mutima no mu mufuka no ku miryango, ahantu hose nejejwe. Bimwe ngo ujyana ngo umuchéri kumwereka ba nyokorumena, ntisinayifite iyo mujyana kereka iyo mushyira imbobo, nizo nari nziranye nazo. Bakamubwira ngo aka gasaza kazakumarira iki ko ukiri muto? Ni ukuri nari nshaje, ntago babeshyaga. Nari narahuye n'itabi ryarankamuye, njye naracomye mushumba, narirashe ibikoresho. Kwirasa ntabwo wamenya ibyo ari byo, narirashe. Babyita kuroringa mwana, wumva ndi gukuramo imbuto. Ko ni agapapuro bita rica. Kandi iyo umaze gucoma uhita ufata ingendo zawe, icyo bita bawusi. Ese ubwo baba bamaze gucoma ukagenda nka Babiloni, tufata ingendo zawe. None uwagendaga nk'indara nk'iniga asigaye agenda nk'abapasiteri. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Dusoreze kuri aka kabuto kitwa kubabarira. Abishe barumuna bawe, abishe ba nyogosenge bari hakurya ahangaha hano ku karere hariya muri Kamonyi mu cyahoze ari Taba, tujye kubababarira, nkujyaneyo tubababarire. Kandi ntabwo tugenda gutya, turabatekera, teka imyumbati, ibijumba, ibintu byo mu cyaro. Abantu bari mu cyaro icyo gihe, mwibuke inzira mu ma saa tanu zabaga zijya kuri za komine. Murabyibutse utudobo tw'umweru? Nanjye na shangazi tujya ku murongo turagemura, tugemuriye abatwiciye, tugeze turabasaba barabaduha, kuko twe tuje gusohoza gahunda za leta z'ubumwe n'ubwiyunge. Barabaduha, turicara, turabaganiriza, turabagaburira ngo barye, tubabwira ngo mwihane mubabarirwe ibyaha byanyu mwakoze, bakanga no kubirya, bigasaba ko usuka ku isiniye hose ugakoramo kugira ngo atabona ko washyizemo tangawizi nyinshi, washyizemo hose ugakoraho kugira ngo abirye. Uwo ndi gusangira nawe ngo twagiye kubabarira, arimo aratubwira ngo sokuru wawe sha namuciye ibitsi turya inka ze, yamaze iminsi 4 ku gasozi abona gushiramo umwuka. Uwo ndi arimo araduha ubuhamya bw'uko barumuna banjye bapfuye, yaramufashe, kari gafite imyaka 6, akaga turi inzoka nidukura ntituzabarya, ashiramo umwuka. Ndasabwa kumubabarira, nta mujugujugu urimo, ndasabwa kumubabarira, tansabye imbabazi. Noneho umuntu aragukandagira ngo ariko nta byisi akigira, agukandagiye ku murongo gusa. Mwarangiza ngo mu ijoro tuzicara hamwe. Urabona wakwicara hamwe na Stefano? Urabona wakwicara hamwe na Yesaya bakereye mu giti? Urabona wakwicara hamwe, umva muko, urabona wakwicara hamwe na Esiteri wageze ibwami ntakure amenyo? Noneho nitumukure, tumukwe, tumukure amenyo, tumukwe, uragenda uyarandamuza. Muri ko mbabaze, kurandamuza amenyo naza kukwishyuza azakoresha iki? Dusenge Imana. Haleluya. Ntacyo data atakoze, turasabwa kwera imbuto, turasabwa kwera imbuto. Nimuguma muri nge, 5, amagambo yanjye akaguma muri mwe, nibwo muzabasha kwera imbuto nyinshi. 6, ishami ryose ritera imbuto rirahwanyuzwa, rigahambirwa, rikajugunywa mu muriro. Kandi hari impamvu rihwanyuzwa, ni uko rikomeje kubangamira iryera. Ndakwifuriza ko wakwera imbuto. Ririmba, titiza, wera imbuto, tanga amaturo, ubaka isengero, terana, ariko wera imbuto. Umva muvandimwe mukristo mwene data twabanye muri iki gitaramo, Imana irashaka ko twera imbuto, nibwo tuzaba turi abi. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera.